Bettina Giramata Haisa, umwe mu banyeshuri bitabiriye ibiganiro byateguwe n'uyu muryango, avuga ko byatumye arushaho kumva ko ejo hazaza he ahafitemo uruhare runini biciye mu kwigira icyizere. Njyewe nigiraga icyizere, ariko hari imipaka nagezagaho. Hari ibyo numva yuko nashobora, ariko hari n'ibindi numva ko ntashobora bitewe n'uko imbaraga zanjye numva ko zikiri hasi. Ariko ku bw'iki kiganiro numvishemo yuko ibintu byose bishoboka, mbe umukobwa, mbe umuhungu, mbe meze gute, mbe ndi umukene, mbe ndi umukire, numva yuko ibintu byose nabishobora as long as nshyizemo imbaraga nyinshi n'ubushake, byose nkabishyiramo, nabigeraho. Ruzibiza Fred nawe ni umunyeshuri wiga mu mwaka wa gatanu. Avuga ko nk'urubyiruko rukunze guhura n'ibishuko byinshi, bavanyemo isomo ryo gushikama ku ntego, bityo bikazabafasha mu nzira yo kwiteza imbere. Nko kunywa inzoga, kunywa amatabi n'ibiki byose, uburyo bishobora kutubuza kugera ku ntego, cyane cyane nko muri ino myaka tuba turimo, ni uko iyo ubinyweye bikakubamo byinshi, ujya kumva ukumva ukibeshya ko purpose yawe ari ukubaho muri ubwo buryo, ari ukubaho uri umusinzi, ari ukubaho uri umunywatabi n'iki. Ariko ikintu bagarukagaho cyane nko ku rubyiruko ni uko byatwigisha ko byamuhinderinga kugeza ku ntego ze, ahubwo intego ye ari ikintu agomba gushikamaho agakomeraho. Agaba Bruno, ukuriye umuryango Purpose Rwanda, akangurira urubyiruko muri rusange kwirinda ibibarangaza, ahubwo bagaharanira kugera ku cyateza igihugu cyabo imbere. Ubutumwa dutanga ni uko umuntu icya mbere abanza amenye ko hari icyo yaremewe kuba cyo, hari icyo yaremewe gukora muri iyi sosiyete. Impamvu dufite mu gihugu imibare ibara abantu bose, ni ukuvuga ngo hari icyo batezeho buri muntu wese, hari umusaruro bateze ku buri muntu. So ubutumwa ni ukuvuga ngo bagerageze bave muri ibi bibazo, bembracinge, bagire ubuzima bwubakiye ku mitekerereze myiza, imyumvire myiza n'intego, ariko cyane cyane bava muri addictions zibangiriza ubuzima, naho ibindi byose biraza gushoboka. Nk'uko bigaragazwa n'abagize umuryango Purpose Rwanda, ngo zimwe mu nzitizi rumwe mu rubyiruko rugihura nazo zituma rudatera imbere ngo ni ukutagira intego no kutagira imitekerereze myiza ireba kure. Therese Asingizwe, Televiziyo y'u Rwanda, mu karere ka Gisagara.